Muraho, murakoma amashyo, ikaze ku Mateka Nyarwanda. Nanjye nkaba Rwigaba wa Nkwakuze. Intambara y'uruhinja Gahindiro n'umugabo Gatarabuhura. Aha mu Ruhango tuvuga intambara ni hariya mu ntara ya Gitarama, ariho mu Bwiru hitwa Uruhango rwa Mutakara na Nyamagana kwa Nangingari, dore ko Uruhango ari akarubanda k'umwami wese witwa Mibambwe, bityo hakaba hariho za Ruhango nyinshi bitewe n'aho ba Mibambwe batuye. Dore nawe hariho Ruhango rwa Kanyinya, Ruhango rwa Kigali na Ruhango rwa Mutakara, ariko izo Ruhango zose zigahurira kuri ririya zina rya Nangingari, akaba ari ibanga ryo mu Bwiru. Gatarabuhura wari warahungiye mu Gisaka kwa Kimenyi Getura, acyumva urupfu rwa Mibambwe wa gatatu ahita ahurura n'imitwe y'ingabo nyinshi, yiyizeza ko Imana ze zeze, ko Imana yamugennye kwima u Rwanda, agiye kuzungura se Kigeli Ndabarasa ku ngoma. Ava mu Gisaka yatanya n'ubwira bwinshi, arambagira Ubuganza, Bwanacyambwe yicanamo ishema ryinshi, yambuka Nyabarongo yikubita mu Nduga, induru yose ivumbura ingeragere, biyuha akuya babashize ibirenge Mayuzwe ya Mayaga. Gahindiro we yari ahindiye mu Ruhango ku gasozi kitwa Butare, akikiwe na nyina Nyiratunga, akikijwe n'ingabo za Nkebya n'iza Baryinyonza, ingabo zari zigandagaje ziteguye gutera. Gatarabuhura yumvise ko ari Gahindiro na nyina barangaje imbere, ubwange burushaho kwiyongera, yohereza abishi bo kwica Nyiratunga n'umuhungu we, akurikije inama mu by'ukuri yumvikana agiriwe n'abantu be, ubwo bamubwiraga bati: "Urabishwa n'icyo ushaka ko ingabo zisekera zikicana kandi zose ari izawe? Ohereza abantu bice Gahindiro na nyina, byose biba birangiye." Uwo mugambi wo kwica umwami n'umugabekazi wagejejwe kuri Rusuka, nawe ateguza ab'ibwami ko bari buterwe, bakaba bakwiye gushaka uko baza kubyitwaramo. Icyo gihe kwa Gatarabuhura bari bohereje abantu babiri bajya gusaba Rusuka kubaha Gahindiro na nyina bakabica, maze Rusuka bakazamugira umuntu ukomeye mu bwami bushya. Rusuka bemerera ibyo bamusabaga babeshya, ati: "Muze kuza nimugoroba." Ubwo Rusuka yagezaga mu nama y'ibwami by'uwo mugambi mubisha, ubwami babonye ko ari amahirwe bigiriye yo gutega imitsindo Gatarabuhura. Nk'uko bisanzwe, ibintu byose by'ibwami byanyuraga inzira yabyo yagenwe bidahubukiwe, cyane cyane nka bino byo kurwanira ingoma cyangwa gutsinda igihugu cy'amahanga, kuko ibyo byombi bisaba umutabazi. Umutabazi ni ukuvuga umuntu wemera kumena amaraso ye ku bushake yishwe n'uwo bahanganye, maze amaraso ye agahinduka intsinzi y'uwapfiriye, kandi agatera icyorezo n'umuvumo igihugu cyangwa ingabo z'umwishe. Bavuga ko u Rwanda rwagize abantu barwitangiye bakemera gupfa, ari abatabazi bagera kuri 40. Ndetse rimwe mu mwaka ibwami habagaho umunsi mukuru wo kubibuka, umeze nk'umwe wa kiliziya w'abatagatifu bose. Ijoro rigeze, Agatarabuhura bohereje abantu bo kwica Gahindiro na nyina. Abarinzi bakurikije itegeko bahawe barabareka baratambuka bagera ku gisasiro. Kubera ko Gatarabuhura mu bigaragara ariwe wagaragaraga kurusha Gahindiro kandi anafite imbaraga kumurusha, niyo mpamvu yatezwe umutego w'imitsindo ugomba guhindura ubusa imbaraga ze n'iza nyina. Hagombaga kuboneka umuntu upfa mu mwanya wa Gahindiro n'undi upfa mu mwanya wa Nyiratunga. Ibyo byatumye ibwami bakora amayeri yo gushyira ku gisasiro umugore witwa Kiyange wemeye kwitanga agapfa mu mwanya wa Nyiratunga, bityo aba umutabazi. Noneho Nyiramuhanda atanga umwana we Rubanzangabo ajya mu cyimbo cya Gahindiro. Ni muri ubwo buryo intumwa za Gatarabuhura zateye nijoro zitishisha, zihitana Kiyange na Rubanzangabo zigira ngo Nyiratunga n'umuhungu Gahindiro. Bukeye mu gitondo, indamutso kwa Gatarabuhura itararamutsa, kuko yari azi ko yari yabaye umwami byarangiye, ahubwo bumva indamutsa y'i Butare kwa Gahindiro yabatanze. Gatarabuhura ahita abona ko yashutswe bikomeye, ati: "Buriya hasigaye n'ahabagabo." Gatarabuhura agabyize, habonetse ikintu gishya kitari cyitezwe cyaje gutuma intambara ihindura isura. Semugaza Nyir'urukatsa warwaniraga Gatarabuhura yatekereje ku isano afitanye na Nyiratunga. Umutima ugira amakimbirane kuko nyina Mandwa yavaga inda imwe na Nyiratunga kuri se na nyina, bakanakundana, bakaba bombi bene Rutabana rwa Nyakirori wa Makara. Ubwo bivuze ngo Gahindiro ni umwana we, kuko Semugaza yari se wabo, nanone kandi akaba murumuna we, kuko ba nyina bavaga inda imwe. Ubwo imirwano yatangiraga, Semugaza yabaye abujije ingabo ze kurwana nkaho ziza kurwana nyuma, maze yitegereza ukuntu ingabo zo kwa Gahindiro zirimo gutsindwa n'ukuntu ziriho ziguranura, maze yegukira inkanda ati: "Umwamikazi no kubyayesha." Niko guha ingabo ze ziteye ubwoba itegeko ryo kurwana n'iza Gatarabuhura, arazigarukana. Undi mugabo w'umwega nawe wari ufite ingabo zarwaniraga Gatarabuhura aramwigana, arasiza Gatarabuhura. Urukatsa rurabatsa, imyambi bacamo, batatana induga yose, ab'inkenzi barayoboka, ingabo zihabwa nyirazo, Gatarabuhura abura n'imirishyo. Ubwo ingabo za Gatarabuhura zatsindwaga, we ntabwo yari ahari ngo yirebere, ariko inkuru y'ibyazibayeho yahise imugeraho nk'umurabyo. Yari yasigaye amayunzwe ku nteko, maze abaturage babo bamenye ko yatsinzwe baramutera, bayobowe n'umugabo witwaga Mutemura wa Byumba, ariko arabacika kuko yari afite abamurinze. Agenda agira ngo yambuke Nyabarongo azasubire mu Gisaka. Ageze mu nzira ahitwa Kinyambi, agira igitekerezo cyo kurara kuri umwe mu bagaragu be. Uwo arayeho kugira ngo amucumbikire aramufata, aramuboha, amujyana i Butare kwa Gahindiro. Arabohwa, arohwa mu Rwabayanga, aho barohaga ibikomangoma mu mahuriro ya Nyabarongo n'Akanyaru, aho yajyanwe ashewe n'ingabo nyinshi cyane. Ubwo intsinzi ibaye Agahindiro na nyina, bayikesha Rusuka, Semugaza Nyirukatsa, Baryinyonza ba Kigeri, Nkebya na za ntwari z'abagore Nyiramuhanda na Kiyange. Gusa nyuma y'igihe cyaje kugera na bene intsinzi nabo bicamo ibice, maze barangana cyane urunuka, batangira kujya barebana y'ingwe. Naho wa mugabo wari wamuboshye akamuzana ibwami, Nyiratunga yaramubwiye ati: "Inshingano yawe yari iyo gufasha shobuja agahunga kurinda agera mu Gisaka. Noneho gukora ibyo wamugambaniye. Ibyo wakoze byo kumutuzanira ntabwo ari uko uri umuyoboke w'inyangamugayo wacu, ahubwo ushatse kwiyoberanya ngo tugere ngo uri umuyoboke wacu. None ubwo wagambaniye uwari waguhungiyeho yakwiringiye kandi yari shobuja, ninde muntu wundi wakwiringira?" Uwo mugambanyi yaraboshywe, aratangwa, arapfa. Undi mugabo witwaga Ruzamba rwa Sharangabo, mwene Cyilima wa kabiri watwaraga ingabo zitwa Abakemba, wari utuye i Nyanza, nawe mu ibanga rikomeye yakoranaga na Gatarabuhura, ariko ku mugaragaro akerekana ko ari ku ruhande rwa Mibambwe. Ubwo yabonaga Gatarabuhura atsinzwe, yatinye ko bizamenyekana, yica umugaragu we witwaga Mutabura wari ubizi, amuhamba mu rutoki, ariko abantu barabimenya, batangira kubihorahura. Ruzamba abibonye ahungira mu Gisaka. Bavuga ko iyo ntambara yo gutsemba Ibigina yamaze amezi menshi, ikarangira kuri Kiryango mu Kabagari ahitwa Imwenda. Hakaba hari n'umugani babikomojeho ugira uti: "Ariguranura nk'iz'Imwenda." Icyo gihe ingabo z'ibwami zabaga zivuza ingoma, Ibigina bivuza induru, kuko ingoma bavuzaga urukasa rwari rwarayibambuye, ari naho rubanda rwakuyeho umugani uvuga ko nta nduru irwana n'ingoma, ari byo kuvuga ko amagambo cyangwa urusaku rw'umuturage bidakorera ibyemezo bya leta, ahubwo ko urebye nabi wabigwamo. Gutsinda k'uruhinja Gahindiro nibyo byabaye intandaro yo guhimba ya ndirimbo ikiririmbwa na n'ubu mujya mwumva, ivuga ngo: "Nyiratunga yaratumye ngo impinja ntizigapfe." Niba ufite igitekerezo, inyunganizi, icyifuzo, tubwira hasi muri comment. Turagushimira ko udukurikira. Uzajya wibuka no kurangira abandi. Ntiwibagirwe kudukandira hasi kuri subscribe, uzajya no kuri like. Reka dukomeze duhure no mu bindi biganiro.